Madamu Jeanette Kagame akaba yagaragaje ko amasomo ya COVID-19 akwiye gusigira abagore amahirwe yo kwerekana imbaraga zabo z'ukuri mu iterambere ry'ingo, ibihugu ndetse n'isi muri rusange. Ubu ni ubutumwa yatanze kuri uwa mbere mu nama ngarukamwaka yiga ku ihame ry'uburinganire, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere, Gender Equality, Wellness and Leadership. Iyi nama yabaye ku nshuro ya gatanu, itegurwa na Motsepe Foundation, umuryango washinzwe na Dr. Precious Moloi Motsepe, wibanda ku mishinga iteza imbere abagore ndetse no kububaka mu bushobozi. Iyi nama ikaba yarahuriranye n'umunsi mpuzamahanga w'umugore wizizwa ku itariki ya 8 Werurwe. Iyi nama rero mu by'ukuri yitabira na Madame Jeanette Kagame, abayobozi bakuru muri Afurika y'Epfo barimo ministre muri presidansi ushinzwe abagore, urubyiruko n'abafite ubumuga, Maite Kuwana Mashabane, Madame Tsepo Motsepe, umugore wa perezida w'icyo gihugu Cyril Ramaphosa ndetse n'abandi. Iyi nama ikaba yarahuriranye n'ibihe bidasanzwe aho isi ihanga n'icyorezo cya COVID-19 yateguye mu nsanganyamatsiko igira iti kwihutisha uruhare rw'abagore mu guhangana n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Kuva rero umwaka ushize iki cyorezo cyashigeshe by'umwihariko ab'igitsina gore. Muri 2020 abagore b'Abanyafurika miliyoni zigera kuri 6 bashakaga imirimo ntibayibonye, ndetse bagera kuri miliyoni 1,300,000 bahagaritse gushaka akazi. Madame Jeanette Kagame rero akaba yaravuze ko nubwo COVID-19 yagize ingaruka ku buzima muri rusange, ariko hari amasomo yasize. Yagize ati dufatanyije, ati mu by'ukuri mureke ntitwirengagize amasomo yasizwe n'icyorezo cya COVID-19, ahubwo duharanire ko abagore n'abakobwa berekana imbaraga zabo nyakuri mu ngo, ibihugu ndetse n'isi muri rusange. Avuga ku ntambwe igihugu cyateye yo kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, Madame Jeanette Kagame yavuze ko abanyarwandakazi berekanye imbaraga zihariye mu bihe bikomeye. Yakomeje agira ati igihugu cyanjye cyamenye ko mu bihe by'akaga naho bikenewe, abagore b'abanyarwanda berekanye ukwihangana kutagira akagero. Mibare ya nyuma, ati mu by'ukuri ya Jenoside yakorewe Abatutsi yerekana ko abagore n'abakobwa bari bagize 80% y'abaturage bari mu gihugu. Umuyobozi wa Motsepe Foundation Dr. Precious Moloi Motsepe yavuze ko uburinganire atari ikibazo cy'abagore gusa, ahubwo abagabo n'abasore bakwiye rero kugira uruhare rukomeye cyane kugira ngo rero bwimakazwe. Yagize ati ni ingenzi kugena ahazaza hubakiye ku buringanire buhamye. Ubunararibonye, ati uburinganire mu by'ukuri ntibuba bwuzuye iyo budatanga amahirwe angana mu bijyanye n'ubukungu. Dr. Precious yavuze ko u Rwanda ari urugero rw'ibyakorwa mu kwerekana uruhare rw'igihugu mu guteza imbere abagore. Yifashe raporo ya World Economic Forum ku kubahiriza ihame ry'uburinganire, yerekanye ko mu myaka igera kuri 6 ishize mu bihugu bigera ku 53 byakoremo inyigo u Rwanda rwazaga mu bihugu 10 bya mbere byimakaza uburinganire. Madame Jeanette Kagame yavuze ko nubwo uyu munsi ugamije kwishimira iterambere ry'umugore, ariko hari ibibazo agihura nabyo bikwiye rero gushakirwa umuti. Yagaragaje ko by'umwihariko icyorezo cya COVID-19 cyahungabanyije ubukungu, ndetse abagore bagirwaho ingaruka nyinshi cyane, hanini kubera inshingano zo mu rugo aziyongera. Yagize ati icyorezo cya COVID-19 cyazanye imbogamizi zidasanzwe. Ingaruka zacyo za mbere, ati zahungabanyije inzego z'imibereho myiza n'ubukungu, ndetse kandi byakangaranyije ibihugu n'imiryango itandukanye. Madame Jeanette Kagame akaba yarasangije abitabiriye inama yabaye hifashishijwe ikoranabuhanga uko u Rwanda rwateje imbere umugore, ndetse kandi agahabwa umwanya mu nzego zitandukanye. Yagize ati ntewe ishema no kuvuga ko mu kuva muri 2003 u Rwanda rwagize mu buryo buhoraho umubare munini cyane w'abadepite b'abagore ku isi. Ubu ni 61.3% mu nteko ishinga amategeko, ndetse imyanya 53% muri guverinoma ifitwe n'abagore. Ni iterambere ashimangira ko rifitanye isano n'imiyoborere myiza ituma abari n'abategarugori biremamo icyizere. Madame Jeanette Kagame kandi yavuze ko agikeneye kongera imbaraga mu kubahiriza iryo hame, hibandwa ku kwigisha amahame yaryo mu bakiri bato ari abakobwa ndetse n'abasore. Yashishikarije kandi buri wese gukomeza gukora cyane by'umwihariko mu guhangana n'ingaruka zatewe n'iki cyorezo cya COVID-19. Ministre muri presidansi ushinzwe abagore, urubyiruko n'abafite ubumuga, Maite Kuwana Mashabane, yavuze ko hari ibikenewe gukorwa mu gukuraho ibibazo bikibangamira abagore. Yagize ati iyo hari icyizere abagore ntibabyitaho bonyine, ati bita ku muryango, nibo bari ku isonga mu bikorwa by'abatanga ubuvuzi, kandi ntibita ku gishobora kuba kuri bo. Ati dufite ibibazo bijyanye ati n'imitekereze aho abagore bapfa, ati dukeneye rero ko hagira igikorwa mu by'ukuri kugeza umunsi wa none. Abitabiriye inama rero bakaba barasabye ko mu guhangana n'ibibazo byatewe na COVID-19 hakwiye no kuzirikanwa ku kubaka ubushobozi bw'abagore mu bijyanye n'ubukungu
ndetse no kumurinda ihohoterwa ryose nkuko bakomeje kugenda babigarukaho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yibukije abatuye isi ko uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugabo n'umugore ari urugamba rukwiye guharanirwa na buri wese, bidakwiye ko ruharirwa abagore gusa. Umukuru w'igihugu yabigarutseho kuri uyu wa mbere tariki ya 8/2021 ubwo Rwanda rwifatanyaga n'isi kwizihiza umunsi mpuzamahanga abagore bahawe insangamatsiko igira iti Choose to challenge, mu rurimi rw'Icyongereza bishatse kuvuga ugenekereje mu Kinyarwanda ngo hitamo guhatana. Mu Rwanda wizihijwe mu nsangamatsiko igira iti Munyarwanda kazi bakuruhembe mu isi yugarijwe na COVID-19. Mu butumwa nyuje ku rukuta rwa Twitter, Perezida Kagame yavuze ko umunsi mpuzamahanga abagore wibutsa ko uburinganire butareba abagore gusa. Yakomeje agira ati nta terambere ryagerwaho hatabayeho uruhare rwa buri wese n'amahirwe angana. Buri wese muri twe afite umusanzu akwiye gutanga ngo ejo hazaza hazabe hazira ubusumbane ndetse n'iheza. Umunsi mpuzamahanga abagore muri 2021 wabaye mu gihe isi yanganye n'icyorezo cya COVID-19 cyashegeshe bikomeye cyane iterambere ry'abagore ndetse cyongera ibibazo bishingiye ku ihohoterwa ribakorerwa. Kuva mu mwaka ushize iki cyorezo cyashegeshe by'umwihariko ab'igitsina gore, muri 2020 abagore b'Abanyafurika miliyoni zigera kuri 3 bashakaga imirimo ntibashoboye kuyibona, ndetse kandi abagera kuri miliyoni 1,300,000 bahagaritse gushaka akazi. U Rwanda rukaba rushimirwa mu by'ukuri n'amahanga nk'igihugu cyagiye gishyiraho ingamba n'amategeko bigamije guteza imbere umugore ndetse no kumwubakira ubushobozi mu ngeri zose. Gusa mu bijyanye n'abikorera birasa naho bitarumvikana neza nk'uko bimeze mu nzego za leta. Uretse rero kuba umugore yarahaye agaciro yari yarambuwe mu gufata ibyemezo mu nzego z'ubuvuzi, uburezi, ubwubatsi n'ibindi, abagore bakaba bashishikajwe rero kwihangira imirimo kugira ngo rero bigire mu by'ukuri kandi be gutegereza amaboko iteka ku bagabo babo ahubwo bafatanye mu iterambere ry'ingo zabo. Ibi byose rero u Rwanda rwabigezeho mu gihe hirya no hino ku isi bagishakisha icyakorwa ngo uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore bigerweho. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda riteganya ko mu nzego z'ubuyobozi bwa leta abagore bagomba kuba nibura 30% cyangwa se kuzamura. Mu Rwanda abagore bangana 52% by'abaturage bose. Mu by'ukuri ati kuri ubu rero abagore bari mu nteko ishinga amategeko bageze kuri 61.3%, mu gihe mu bagize guverinoma ari 53%, akaba aribo benshi cyane. Umunsi mpuzamahanga w'umugore ku isi wizihizwa ku itariki ya 8/2021 buri mwaka, watangiye kwizihizwa mu kinyejana cya 2020. Ubu ukaba wizihizwa mu bihugu hafi ya byose ku isi n'u Rwanda rurimo. Kuri uyu munsi rero akenshi isi yose ikaba izirikana ibyiza byinshi cyane abagore bagezeho n'akamaro kabo mu buzima bwa muntu, mu buzima bwa buri munsi. Ngibyo rero ni ubutumwa bwakomeje kugenda bugarukwa, ni ubutumwa bwagarutsweho na Madame Jeanette Kagame ndetse n'ikiganiro agiranye n'abandi banyacyubahiro bakomeye cyane bahawuriza. Kuko rero umugore mu by'ukuri aramutse ahejwe nta terambere ryagerwa muri rusange, cyane ko nko mu Rwanda umubare ugaragaza ko imibare igaragaza ko abagore nibo benshi mu gihugu. Ibaze rero igihugu gishatse gutera imbere kandi kikaba gishaka guheza umugore, nibaza yuko byose bitagerwaho. Reka rero mbashimire cyane kandi bifurize ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje kuba natwe. Abatarakora subscribe mushobora kuyikora muri munsi gato y'inkuru twakoze, mukaranitse jambo subscribe magambo atukura mugakandaho mukanyeganyeza n'izogera kugira ngo mujye muba abambere mu kubona amakuru twabateguriye. Mukomeze mugire ibihe byiza, muhirwe kandi muhahe muronke aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi.